Iyi ni Byose online TV YouTube channel kugeza amakuru agiye atandukanye hirya no hino mu gihugu ndetse no ku isi hose. Wicyo usabwa ni gukora subscribe, ugakora share, ugaduha comment, ukaduha igitekerezo cyawe hasi munsi y'iyi video, undi tukagenda tubana neza uko bwije n'uko bukeye. Uyu munsi rero tubazaniye inkuru ijyanye n'umwamikazi w'Ubwongereza Elizabeth wa kabiri. Tugiye kubereka icyubahiro cy'umwamikazi w'Ubwongereza kimugira umuntu wihariye ku isi yose. Kuva mu mwaka w'1952 ubwo umwamikazi w'ubwami bwishyize hamwe United Kingdom Elizabeth wa kabiri yima ingoma, yahawe icyubahiro kidasanzwe ugereranyije n'abandi bategetsi bo kuri iyi si. Kuba ayoboye ibihugu bitandukanye byibumbiye muri ubu bwami mu buryo bworoshye bwitwa ubw'Ubwongereza ni umwihariko afite. Ibyo bihugu ni Ubwongereza, Wales, Scotland na Ireland ya ruguru. Umwamikazi Elizabeth wa kabiri w'Ubwongereza niwe muntu rukumbi ufite ubudahangarwa bwo kudakurikiza amategeko Abongereza bagenderaho. Muri rusange uyu mwamikazi ntabwo ategetswe gutanga imisoro, cyakora ahitamo kuyitanga ku giti cye nk'undi muturage wese w'Ubwongereza ariko abishatse. Ibyo ntibihagije mu bubasha umwamikazi Elizabeth yahawe, kuko afite undi mwihariko ujyanye n'ububasha afite. Uburenganzira n'ubudahangarwa birenze ibyo agomba mu bwami ayoboye, ahubwo bigira no mu bindi bihugu by'umwihariko ibigize umuryango wa Commonwealth. Ndibi bintu bigaragaza icyubahiro cy'uyu mwamikazi w'imyaka 95 y'amavuko dukesha imbuga zirimo The Express na The Sun. Icya mbere, ari hejuru y'amategeko mu bihugu byose yaba arimo. Ubwami bw'Ubwongereza bwahaye Elizabeth wa kabiri ubudahangarwa bwo kuba hejuru y'amategeko. Icyaha cyose yakorera mu bwami bwe cyangwa muri andi mahanga agezemo ntabwo yacirwa urubanza. Afite kandi ubudahangarwa bwo kutagira icyaha ashinjwa mu rukiko kandi kumurega mu rukiko binyuranyije n'amategeko Abongereza bagenderaho. Icya kabiri, yizihiza isabukuru y'amavuko inshuro ebyiri mu mwaka umwe. Yavutse tariki ya 21 Mata 1926. Yizihiza isabukuru y'amavuko kuri iyo tariki buri mwaka, ariko ntabwo ibirori bikorwa mu buryo bwa kiyobozi bitewe n'uko uku kwezi mu bwami bwe kurangwa n'ubukonje bwinshi. Ashyirirwaho undi munsi umwe mu mwaka yizihirizaho iyi sabukuru uri mu mucyo, ku buryo byorohera abasirikare gukora akarasisi kataraboneka mu rwego rwo kubaha itariki uyu mwamikazi yavukiye. Kuri uwo munsi abaturage benshi bateranira mu mihanda y'i Londres bitegereza ibirori bya karasisi. Umuryango w'ibwami wo uteranira mu ngoro ya Buckingham ukora imigenzo y'isabukuru y'amavuko. Icya gatatu, ntabwo akenera visa cyangwa passport kugira ngo ajye mu mahanga. Ikinyamakuru The Atlantic kivuga ko umwamikazi Elizabeth wa kabiri nta rwandiko rw'inzira akenera kugira ngo agire igihugu cy'amahanga yerekezamo. Impamvu ni uko pasiporo y'ubwami bw'Abongereza ishyirwaho mu izina ry'umwamikazi. Muri rusange rero si ngombwa ko we ayitunga, cyakora cyo ni we rukumbi mu muryango w'ibwami utemerewe gutunga pasiporo. Ikinyamakuru The Sun cyo kivuga ko umwamikazi Elizabeth wa kabiri ari we muntu rukumbi wemerewe kudatonda umurongo muri za gasutamo, ku kibuga cy'indege, ku byambu, kuri sitasiyo ya gari ya moshi, aho bategera bisi ndetse n'ahandi. The Sun yongeraho ko atagomba na rimwe gukenera urwandiko rw'inzira na rumwe cyangwa ngo ageze ibimuranga ku bayobozi bashinzwe abinjira n'abasohoka. Abandi bakomoka ibwami nk'umugabo we Prince Philip, igikomangoma Charles, imfura ye ndetse n'umusimbura we ku ngoma bose bafite pasiporo zibemerera kujya mu mahanga. Ibi bishimangirwa n'inyandiko ya Huffington Post ivuga ko umwamikazi w'Ubwongereza amaze gusura ibihugu bigera mu 116 mu buzima bwe, kandi hakaba nta na hamwe yigeze yitwaza pasiporo. Visa ndetse na pasiporo zitangwa mu izina ry'umwamikazi Elizabeth wa kabiri, bikaba impamvu ituma we mu gihe agiriye uruzinduko mu mahanga adashobora gukenera ibi byangombwa ndetse n'aho agiye nta muntu ubimubaza. Icya kane, yemerewe gutwara nta ruhushya rwabigenewe afite. Mu gihe umwamikazi yaba akeneye gukora urugendo yitwariye imodoka, ntabwo asabwa uruhushya rwo gutwara, ndetse imodoka ye ntabwo igira ikirango cya nimero kizwi nka plaque. Si ngombwa ko akenera uru ruhushya kubera ko rutangwa mu izina rye.
ibitangaza makuru nka The Sun na The Express bisobanura ko Elizabeth wa kabiri yamenye gutwara imodoka afite imyaka 19 y'amavuko. Mu gihe akeneye gutwara akenshi ntabwo ajya mu mihanda y'i Londres ahubwo atwarira mu marembo y'ubwami bwe. Icya gatanu afite icyuma cy'amafaranga iwe wenyine. Mu bikingi by'ingoro ya Elizabeth wa kabiri muri Buckingham ahafite imashini yihariye y'amafaranga izwi nka ATM. Mu gihe akeneye amafaranga ajya kuyafata igihe cyose abishakiye. Icya gatandatu afite umusizi we bwite. Umusizi wihariye wa Elizabeth wa kabiri yitwa Simon Armitage, akaba yarahawe izi nshingano muri 2019. Uyu musizi yasimbuye Carol Anna Duffy wari ufite agahigo ko kuba umusizikazi w'ibwami wa mbere wabayeho mu myaka 400 ishize. Kugira umusizi ku mwamikazi cyangwa umwami mu Bwongereza ni ikimenyetso kiranga ubutware. Icyo ashinzwe ni ugutaka Elizabeth wa kabiri no gutegura ibisigo by'iminsi mikuru muri ubu bwami. Icya karindwi ari nacyo cya nyuma ni uhagarariye itorero. Yahawe ububasha bwo kuyobora amadini n'amatorero mu Bwongereza, gusa ntabwo yemerewe guhindura aho asengera. Aramutse abirenzeho yahita yamburwa inshingano ze akimikwa undi mwami. Iyi ni Byose Online TV. Kora subscribe niba utari wakora subscribe, ubundi ukore share, utere comment, ubundi tugende tubana mu byo tugende tubagezaho byose. Mukomeza kugira ibihe byiza.